Urugomero rwa Mukungwa ya kabiri rwatangiye kubakwa mu mwaka wa 2007 ku mugezi wa Mukungwa wo mu ntara y'Amajyaruguru. Abaturage baturiye aho rwubatswe wasaga bategerezanyije amatsiko iterambere bagiye kugezwaho. Nyamara ariko uko rwubakwaga hari byinshi mu mitungo y'abaturage byahangirikiraga bitandukanye n'icyo bari barutegerejeho. Murebi harimo amasambu yabo yarahinzweho imyaka itandukanye yarengiwe n'amazi bakaba batarabona ingurane zayo. Kuri ibi hiyongeraho ipfa ry'umuhanda wahuzaga umurenge wa Rwaza wa Cyabingo n'uwankotsi warengewe n'amazi kandi wari ubafatiye runini mu buzima bwabo bwa buri munsi. Nyuma y'imyaka irenga itatu ibi bibaye, abaturage baratakambira leta ko nibura iyubakwa ry'uyu muhanda ryakihutishwa bakabona uko bajya batwara abarwayi babo kwa muganga. Bashyira cyane mu majwi icyahuze cyitwa Iwasa kuri ubu cyabaye Reg na Wasak. Umuhanda waro ni ikindi. Umuhanda warapfuye dupfira rimwe. None twari dufite uburyo bwo kusabana n'abaturage batuye muri Nkotsi kuko niyo tuhahira hari isoko hari ivuriro kandi n'umujyanama w'ubuzima. Nk'iyo njyanye umubyeyi nijoro hasanga hano huzuye kugira ngo nzamwambutse mugezeyo kimbere ikibazo bigatuma ashaka kubyarira mu nzira hejuru yo gutinda mu muhanda turi kugenda turagoronzoka mu byondo kandi umuhanda wacu wari mbese umuhanda wacu wari ibindi bindi. Nk'ubu dukunze kugira ikibazo cy'abarwayi b'impanuka nanga nk'umubyeyi agafatwa atunguwe kaba ngombwa yuko tumuheka. Twamuheka tukagenda tugwa mu mazi dusimbuka imigendo ugasanga ni ikibazo kituremereye. Kandi ahantu dutuye hari kugera imodoka ryari iterambere ngombaga. Nk'ubu dufite abantu bakomeye hakurya hano Nkotsi bafite imodoka niyo telefone umuntu ufite imodoka akaza akagutwarira umurwayi wawe byihuse. Hari umuhanda, hari amasambu y'abaturage, byose nta kimwe nta na kimwe yishuye. Turasaba ko Ewasa ibikogwa yangije yabisubizaho. Nubwo imvano y'iki kibazo ari icyahoza ari Ewasa, ubu cyabaye Rege na Wasake kandi mu nshingano zayo hakaba hatarimo kubaka imihanda. Hibazwa ubufasha bwayo ngo iki kibazo yateje kibe cyakemuka. Uretse ko ari urugomero twubatse ariko n'ubuvugizi turimo kubukora kugira ngo dufatanye na n'ikigo kishinzwe imihanda turebe uburyo dufatanije n'akarere ibyitwa feeder roads ubuno kuva ngo kuva ku muhanda uriya munini winjira ku rugomero turebe uburyo mu gikuru umuhanda wakorwa ukaba nyabagendwa. Ibyo nibyo turimo gukorana n'ubuyobozi bw'akarere ndetse na n'ikigo gishinzwe imihanda. Ukurikije ibisubizo bitangwa n'inzego bireba bigaragaza ko ikemuka ry'ibi bibazo birimo itinda ry'ingurane z'amasambu yabo n'iyubakwa ry'uyu muhanda byarengewe n'amazi abaturage bafite nk'ibibazo bikomeye ritari ryejo cyangwa ejo bundi. Ibi bituma abaturage b'iyimirege babifata nko guhezwa mu gihirahiro ndetse banareregwa nyuma y'igihe kirekire bamaze babisaba.